Kalisa we. Karame mugore mwiza. Wari wagiye hera? Ntabwo nakumvaga hafi aha ngaha. Ha, nari ndi kugaburira za nka zanjye. Wongeye kwirirwa ariko. Ego muramukumbura. Muramukumbura rwose. Wakwicara hariya se hano? Nicarira hasi. Nta kibazo ariko. Mba naniwe buriya bwatsi bw'inka. Mba nkwiye kwahira epfo y'inka wanyishe neza neza neza. Hatwigwa iki se? Ubona ukuntu wa mwana wacu asigaye yishima we, kubera twamugura telefone. Kaneneri se? Iyi nsigaye mbona urayishimiye. Oya, Kaneneri yarishimye. Yarishimye ariko buriya kubera kariya gatelefone twamuguriye kansigiye ubukene, ariko nsigaye numva kavugiraho cyane. Nsigaye numva kavugiraho cyane, buriya rwose sinzi twarikururiye. Oya, humura. Humura, telefone ntabwo izamurangaza kuko buri mwana wanjye ndamukurikirana 5 kuri 5. Ntabwo izamurangaza. Ngomba kujya mugira inama nkamufasha. Ko numvishe nimugoroba nateze uko twiciyeho, nkumva ari kuvugana n'akantu k'agasore, yaba yarakuze umwana wacu se? Oya, humura, ndaza kubikurikirana. Oya, wasanga ariko nabyo byaba ari byiza da, byaba ari byiza, nanjye nkeneye umukwe muri uru rugo rwanjye. Ndaza kubikurikirana menye ibyo ari byo. Ngomba kumwitaho, uriya mwana ntabwo yanteze, ntabwo yankoze isoni muri rusange. Ese bwa bucura bwacu bwo bwagiye he? K'agakobwa hariya. Hariya. Nabonye. Hariya endaye hari wari yicarire agahetse. Bite sha ntari komera cyane, kuba ubu wakeye cyane ra, mwari wagiye we na nyoko? Mwari mwagiye? Ah, none se ubwo urabona ko utagomba gusohokana nawe? Urabona ko nawe yaje, nawe dore agiye kugira ikirenge mu cya Kaneneri, ariko nta kibazo. Oya, ni Nta kibazo. Noneho nanjye reka, hari utwatsi nsigaje kuzi kugaburira ya nka yo hirya, reka nyigaburire. Rudomo, Rudomo, be Rudomo, sura rwanda rwa Kalisa pasikeje byagusigaye byaranyobeye, ni pasike ikindi ubu ntacyo nabyaye koko. Kalisa ko naherutse nyikubita kikiruka, ubu cyagiye hehe? Reka Kalisa. Karame, karame mugore mwiza. Wa muhungu wawe ntaraza, namubuze. Uraza kuba uramuvugira ngo ibiki n'ibiki, kandi kuva kare ntigeze akandagira aha ngaha. Mudomo ntabwo aragera. Ntaraza, ubu uraje umuvugira, dore ko Ariko mureke wamugeze icyamamare aha ngaha. Sindeba se n'ubundi kiri gutunguka irya kiza niko? Ubwo urakibaza hose cyagiye. Ndabona kiri kuza kiza kirukanka, wagira ngo cyacikanywe n'ibi. Urakoma ukomanga ibiki? Wari wagiye hehe wacyara? Nari nagiye kureba ba bahungu twigana kugira ngo banize amakayi muri étude. Amasomo se ntabwo wiga? Reka da, ni mukadata ntabwo agituma niga, niyo mpamvu mba nacikanwe n'amasomo, nkaba nagiye kubatira note kugira ngo mbashe kuyisubiramo neza. Ubwo ni uku niko kuri? Niko kuri. Arega se ari igiki? Oya, ko nzi ko mva mu rugo nkajya ku kazi, nkaba nzi ko wagiye ku ishuri, none ngo ntabwo wagiye ku ishuri, ngo mukasonga kuza kujya kwiga, ariko buriya hari impamvu. Uretse ndaza kuza kuvugana nawe. Wose. Icyo kibazo ndaje nkigaho, ndaje nkiga icyo kibazo. Ikibazo ndaje nkigaho. None nimba udashaka ko yiga, ko nta bakobwa utababuza kujya kwiga? Ariko ntacyo, turaza kubiganiraho, turabiganiraho, sibyo? Ngo genda ujye kwahira, nako nabivuye kwahira, genda uhereze ubwatsi ziriya nka. Azajya kuragira aho. Ndaje nganire nawe, nta kibazo. Azajya kuragira. Bamfashe imicimo kuko aya mafaranga yanyahombye mu buzima byambabaza. Yeme, bite? Sha ni meza, ko wabuze se? Sha nagushakaga cyane cyane nyine, wa mukobwa ntabwo ari kuboneka, ari biza, ariko njye nshaka kujya mu kazi. Donc waboneka tugahura tukabipanga nkahita njya mu kazi. Sasa rero narindi mu kazi ariko ndaje tuvugane gatoya, ndaje duhite tubinoza ubundi njye kumureba. Hey, Queen. Wow. Se urahageze. Oh, beauty. Meze bite se? Meze bite. None. Sawa. Shawa. Urabibona se? Cyane urakeye. Ya. Ndumva ninaniye. Kuri nyine ni sawa akazi kabaye kenshi. Oya ibyo kazi ntabwo mbishaka baby. Uranambeshya akabyeri se bundi nkawe. Nzakagura rwose. Umva se nyine gahunda nashaka ko dupanga. Uriya mukobwa ntabwo ari kuboneka we kubyumvise. Umunsi wo mu rugo yari umukecuru w'umusaza. Ibyo bino minsi ndabizi. None agafone warakaguze se? Agafone cyane rwose narakaguze, wampaye nimero ze wambwiye ngo urabuze. Njye ngiye mu kazi sibyo ntabwo ndi buboneke rero sinzi nimero ndaziguha kuri WhatsApp nari. Okay. Tuzinyoherereza sasa njyewe sizo umuntu asigaye arancururiza ngiye mu kanya ndahita njya kumureba ndaza kukubwira. Byerekanye ndagashaka. Oya sha uraza kukamufite ikihe kibazo. Ibyo guhora umbeshya. Okay. Baby bye nyine. None. Turasubira. None se muri kujya hehe? Mu mujyi? Ese iyo nzira mwahitaye? Dore inzira mwahitaye hano haruguru mani. Ni ukuzamuka gutya mugakomeza hakurya. Tuzi ko unyura hano gutya. Wapi inzira mwahitaye? Nta nubwo mwari mugiye. Tambuka uzamuke ruguru iriya. Ndetse simbona ariho muvuye. Kasubira inyuma cyane rwose mukomeze. Murakoze cyane. Mbese ntababaherekeza akajya kubabereka. Turakomeza inzira turahamenya murakoze. Abana. Narumiwe. Buriya noneho bigiye kugenda bivuga muri ya magengesita yacu noneho. Noneho turagenda tubihasanga. Babibabagije ubundi se twebwe ninde watweretse watuzanye i Kigali ntitwagira. Baragabara n'abana mu bikoma. Reka mu gikoma cya avoka ndakuha. Haritse tukabomeka wa. Usanga bagiye kwirebera abandi bagiye mbese wabigenza. Angela, karame, urabona ukuntu mama wacu yadutaye ngo agiye gushaka abagabo. Yego yaradusize ariko nubwo yadusize azatwifuza. Ndanumvaga abagabo bo muri iyi minsi nta rukundo bakigira. Uretse ko njya gushaka ibyo kurya, wenda ndebe ko bwakwira kabiri. Ndakabishaka wenda nanjye niba nzagufasha kubireba. Ngo nibwo ndi kumva imvune ya mama yari afite. Nsigara nsengera. Umusaza. Mana ni wowe inka yanjye, ndazindukira ugushaka, umutima wanjye ukugirira inyota, niwe ushobora byose. Mana ni wowe mama yanjye. Ariko ndajyanama ariko agafuka ndakagurirayo. Ariko se Mana, buriya ibintu mwankoreye buriya murabona bizabahira. Ko twagukoreye ibikisha. Yewe mwihorera mu kanya ndaje ndamuhamagara amubwira yakuye. Buriya urabona Dragon buriya azayiheza. Nese mu cyaro nimba wari wayizanye nyine wayizaniye abarara. Mwabonaga ndi iki ni Babylon. Babylon se. Oya wowe mwihorera ndabizi neza ko Dragon azabiguha kuko yabyanga yabyemera ndabizi neza. Mwake ibyo yari yagutwara. Ubwo se urabona bizabahira urabona muzameza. Bizaduhira. Ntabwo muzabiza. Bizaguhira. Ntabwo bizamuhira. Kuki bagusigiza inkweto se ahubwo? Nuwo mupira. Ndabona namuhamagaye nawe ndabizi neza arabyemera. Uyu mupira maye nuwonguze vuba. Ariko ntabwo bizabahira. Nukumva ndi kumwe n'umutungo bari gutereta mani. Cyane. Mwaraje muragadufatana mwaguze amatelefoni. Cyane rwose. Mwebwe ntayo dufite. Habaye amagenge nyine mwese nimba mutazi gucunguza uburyo umwete. Ahubwo nuko bagiye ariko mani. Kugera muri uyu mujyi birahambaye. Birahambaye cyane rwose. Buriya ngo baturenzeho mani. None rega turi amaji ujye ubanza urebe ukuntu mba nambaye ubusa nambaye noneho indi gurupe iruta yayindi. Nukuza turangiza none. Usigaye mwambara amafime ngo ngiye ngo ntayo. Rega jya ubimenya. Harya ngo bakwebye iki sha? Rega izi ni iz'abarara. Ngo ntabwo twaje ngo mwipakire. Rega twarazanye ariko njyewe nari mfite ifungo mani. Ubwo se bizabahira. Iyo fungo niyo twari dukeneye. Hatari none se urabona ntari kumwe n'iji yacu. Umutsima w'iseta nyata. Erega byose turi kubikorera hamwe. Nubu mubona ngaho reba ubusa wowe ufite iki. Ariko twese turi amagenge. Ese murabona muzameza ubwo ngubwo. Wayiriye se mani. Ntabwo muzameza. None waguze ngo za telefone. Telefone yanjye ndayifitiye tu. Icyo gituma n'abana banankunda rega. Banagukunda. Cyane rwose. Abasha ntabwo aribo bafatiye hariya hepfo wibye telefone. Ako ni namahire none se ko batamfashe. Ariko mubizi se bose sinyifite. Batangiye kuba mutangiye kuba Babylon mutunga telefone ngo muzajya muhamagara ngo ibyara bizajya bibamarira iki. Nuguhurira n'icyana mu muhanda nka giturasi nkikomereza ibintu bya telefone se nyewe birandeba. Wowe biragaragara kugituye hasi rero bakagufata nibyo bya bibazo. Wowe ni ikirara rwose. Wowe ruba ahubwo. Ahubwo ujya gushaka reba ukuntu bigenzura hano ukora amafaranga ubere byibura nkatwe b'amaji. Amafaranga agira ati urabigenza ute se? Umusatsi uzi amagenga afite umusatsi nk'uyu nguyu nta n'uwo mwabona. Nta n'uwo mwabona. Magenga atiyogoshesha. Uzi ikirungo kiba cyagiyemo ariko. Ubwo ko abaswere batamera n'ubwanwa. Aho ngaho. Twereka turi kuri Ko nimero yabaye kompoze ubu ndabikirana ubu kuko ngiye kurara he dore nijoro riravuye ahantu ndi burare rwose sinzi ahantu ndi burare mwakabyarana ahantu ndi burare nahagana ntamuhamagaye.